Nongeye kubasuhuza, mbahaye ikaze mu mategeko y'umuhanda. Aha ngaha tugiye kwiga ibijyanye n'ibyapa, tubisobanure neza, ibibazo n'ibisubizo. Ni karibu dufatanye turebe uburyo wabona provisoire. Ngewe icyo mbasaba ni ukureba aho hasi ahantu handitse subscribe, ugakora subscribe, byanarimba hari undi muntu uzi waba ushaka kubona provisoire, ukamusharinga iyi videwo. Bahaye ikaze. Reka duhere kuri iki cyapa cya 248. Iki cyapa gisobanura iki? A, hanyurwa na velomoteri gusa. B, nta modoka. C, hanyurwa n'imodoka gusa. D, ntihanyurwa n'amapikipiki. Mu by'ukuri aha ngaha nawe iki cyapa urakibona, igisubizo ni D, ntihanyurwa n'amapikipiki. Kandi nababwiye yuko nyine uru ruziga rw'umutuku aho ruba ruri hose ntibyemewe, ntihanyurwa. Reka tujye kuri ibi byapa bya mirongo, iki cyapa cya 40, cya 249. Iki cyapa gitanga uburenganzira bwo gutambuka mbere, kigira iyihe shusho? Hari A murakibona, hari B ngiki hano, hari D, hari na C. Aha ngaha mu by'ukuri bakubwiye ati icyapa gitanga uburenganzira bwo gutambuka mbere kigira iyihe shusho? Nawe urakibona hano ni D ngiki hano. Reka tujye ku iki kibazo cya 250. Iki cyapa gisobanura iki? Nawe urakibona hano kimeze nk'iteme cyangwa ikiraro, niko kimeze. Aha ngaha batubajije A, ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye. B, inzira ibambiye imbere. C, inzira itabambiye itanafunze. D, imbere hari ikiraro cy'amatungo. Aha ngaha mu by'ukuri igisubizo cy'ukuri ni A, ahegereye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi ibambiye. Reka tujye kuri iki cyapa cya 251. Iki cyapa gisobanura iki? Ngiki cyapa aha ngaha nawe. Nkwibutsa gukora subscribe, utari wakora subscribe kuri iyi channel, kugira ngo igihe cyose nshyizeho amategeko y'umuhanda ajye ahita akugeraho, cyangwa igihe na uploadinze. Hari undi ushaka provisoire, wahita umusharinga ino videwo, nawe icyo gihe aragushimira. Ngewe icyo ngusaba mu isegonda rimwe ni ukureba aho hasi ahantu handitse subscribe, wowe ugakoraho, nta kibazo. A, umuhanda wubatswe nabi. B, agacuri kateza ibyago. C, umuhanda utaringaniye. D, akazamuko gahanamye. Mu by'ukuri aha ngaha igisubizo cy'ukuri ni B, agacuri kateza ibyago. Reka tujye ku iki cyapa cya 252. Iki cyapa gisobanura iki? Nawe icyapa urakibona. A, Guhindura icyerekezo ibumoso ugana aho bahagarara. B. Umuhanda udakomeza. C. Ntibyemewe guhindura icyerekezo ibumoso. D. Guhindura icyerekezo ibumoso ugana ku cyome. Mu by'ukuri aha ngaha igisubizo ni B, umuhanda udakomeza. Tujye kuri iki kibazo cya 253, ari nacyo tunasorezaho. Mu bimenyetso bimurika, itara ritukura rivuga iki? Mu by'ukuri nkwibutsa gukora subscribe. Wowe utari wakora subscribe, reba aho hasi mu isegonda rimwe ahantu handitse subscribe ukoreho, ahasigaye tujye twibana mu mategeko y'umuhanda. Aha ngaha batubajije: A. Hagarara keretse niba ushaka gukata ibumoso. B. Hagarara niba ubona nta byago byaguteza. C. Birabujijwe kurenga icyome icyo kimenyetso. D. Wemerewe kugenda niba aho asohokera mu masangano y'umuhanda hafunze. Mu by'ukuri aha ngaha igisubizo cy'ukuri ni C. Birabujijwe kurenga icyo kimenyetso. Namwe murabibona ko ari ibara ry'umutuku. Ari naho tunashoreje, mwebwe mwakoze subscribe ndabashimira cyane. Naho ubutaha, mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane.